Batangaga urugero muri Tanzania, ibindi bihugu hari abamanager. Nta mukinnyi ushobora kubona yivuganira na kipe, ntabwo bibaho. Ntabwo bibaho. Usanga n'ikipe ari APR ifite umuntu uyigurira w'umumanager uhembwa, uzishyurwa komisiyo ku bakinnyi yaguze, umusaruro wabamo bakanabibazwa. Rwanda sinzi niba hari ikipe ifite abo bantu, nayo. Mu Rwanda ntayo. Ntabwo wapfa kuyibona. Urumva rero umunyamakuru niba aje, umunyamakuru tuvuge niba ari inshuti yanjye cyangwa hari ukuntu twaganiriye uyu munsi akamvuga neza kuri radiyo, mwerekeza muri ekipe runaka, urumva nta bushishozi buba bwabayemo, niho hashobora kubera amakosa. Ariko uwo muntu tuvuge niba ari Anta, uri umumanager birazwi, unzanye muri Polisi cyangwa unzanye muri APR, unzanye muri Rayon, APR iyo kipe iraguhemba, nanjye nkuhembe, nkuhe komisiyo y'uko wanshakiye akazi. Ibyo ni ibintu byemewe ngire ngo uretse mu Rwanda sinzi ubanza batarabimenya. Njya numva abantu barakaye ngo umuntu yariye amafaranga ku mukino. Oya, mu Rwanda ho byitwa ibindi bindi, mu Rwanda byitwa ibindi bindi kabisa. Buriya iyo uhaye akazi umuntu gutya akazana abakinnyi bitewe n'abo coach akeneye, kuko buriya sinzi, ikipe zo mu Rwanda zikunda no gushaka abakinnyi imbere y'abatoza, ubundi ni ahantu biba. Ukazana bitewe n'abo coach Jab. akeneye, Jab, ibyo nyine ni umumanager kuri rwa wamuzanye rwego agahembwa. Jab, uru ni rwa rwego nyine tukiriho, ariko nyine uko nyine abantu bagenda nyine ibintu bihinduka nese. Reka nkubwire, nk'ubu ngubu Rayon Sports yinjije amafaranga menshi kuri iyi match. Cyane cyane. Ndahamya Cyane. ko uko nyine bigenda biza, uko bigenda biza, bazaba bagenda batekereza mu buryo bwagutse. Uko waba utangiye kumva amafaranga na kuriya, ukomeze utekereze nyine mu bintu nyine biri hano hafi, uri kumva nyine uko abantu bagenda batera imbere gahoro gahoro, n'ibindi bizaba bigenda bihinduka, banajye kwiga wenda abandi uko babikora, ibintu bigenda nyine bihinduka gahoro gahoro. Ariko nyine uko Jabir abivuze cyane, nyine itangazamakuru hari ukuntu nyine rifata ibintu, kuko urumva reka itangazamakuru niryo rigaburira abantu umupira wo mu Rwanda uko uteye n'uko wubakitse nyine, urumva. Uko na urebye ubundi njyewe uko nyambibona, nko kuri za Canal ubundi tuba turi kureba match hano, ariko haba hari umunyamakuru, hari n'umuntu wakinnye umupira nyine umba umufasha gusesengura, kwanalyza uri cyangwa abatoza. Bwanalyze. Na Tanzania. Na Tanzania niko bameze. Na Tanzania ni uko bavuga ibintu bifite facts, Na bafite Tanzania story bari bafite muri kwerekana. studio, bafite muri studio abantu bakinnye, yaba iya Azamu, yaba iyo bita Crown FM, ni abantu bakinnye. Nta muntu wanalyza atarakinnye cyangwa adatoza, nanjye narabibonye. Ariko ukurikiye ibiri mu Rwanda usanga ari abanyamakuru gusa nyine, bano babyigiye abanyamakuru gusa, uri kumva, nabo bakabikora uko babyumva, wenda na experience bafite mu mupira wo mu Rwanda nyine, urumva. Rero ntago ibi nyine mu Rwanda haracyari ibintu byinshi bitari byajya ku murongo, ariko wenda ni ukwizera kuko bigenda nyine dutera imbere, ibyo bikorwa remezo biza, amasitade n'iki n'ibindi bizaba bigenda bihinduka. Ntabwo twahita tugera ku rwego dushaka, kandi n'aho igihugu kiri n'ukuntu igihugu kiri gutera imbere, ntabwo umupira ari wasigara inyuma cyane, bizaba bigenda nabyo bizamuka tu. Bizagenda bihinduka. Gusa ekipe zikwiye gushaka abantu bazigurira abakinnyi, man, ni ukuri kw'Imana, azwi, apana Cyane kwihisha. kabisa. Ujya gukora ibintu wumva ufite isoni, kora Zifite ubwo ibintu bushobozi. bizwi. Zifite ubwo bushobozi, kuko ikipe ifite ubushobozi ni APR na Polisi. None se Oya, sura. Ikindi, abatoza bakwemerera kubagurira, ibyo nacyo wagikomoje. Uko ubizi, abatoza bakwemera ko hari umuntu ujya kumugurira abakinnyi? Anta, urabona niba ufite ekipe ugashyiraho nk'umuntu nka Rashid ati jya nkeneye aba bakinnyi, ni wowe uzajya ungurira abakinnyi. Muraganira, mubwize ukuri ati ubushobozi bw'ikipe ni ubu, intego dufite ni izi, dushakira abakinnyi bari kuri iyi level. Umuntu agenda gushakira abakinnyi nyine bari kuri level bitewe n'ubushobozi ekipe iriho n'intego za ekipe. Umuntu abihemberwe se bitwaye iki? Erega buriya iyo ukora ibintu umuntu atabihembewe, uhomba byinshi. Ni ukuri kw'Imana, uhomba byinshi. Ariko iyo ukoze ibintu, ugakora ibintu, ugashora ibintu bifatika bigaragara, uvuga umusaruro nuba mubi nzawubaza uyu. Niba Rayon Sport yari ifite intego zo gutwara igikombe ikaba itagitwaye kandi yarasohoye amafaranga ya n'aya, bizabazwa. Nitubona adafatika ahinduke. Nuko ngiko ibintu bikorwa. Naho se urajya kwifata ngo uyu nguyu yaguze umukinnyi, ngo radiyo yavuze ngo dukeneye? Ntabwo ibyo ngibyo, ibyo bintu ni bibi cyane. Ko nabonye n'abayobozi b'inaha basigaye bitegera indege cidi. Hata njyewe ikintu navuga, yenda ukuntu nyine itangazamakuru bimeze, twari tubivuzanye na Jaberi, ni ukuvuga wenda ngo ukuntu bafata ibintu byose ntabwo ari byo. Nk'uko umupira nyine ufite utuntu tugiye tuburamo, urumva, ni nk'uko n'itangazamakuru ari utuntu nyine tugiye tuburamo tumwe na tumwe. Ntabwo ibintu byose byaba byuzuye 100%. Nemera ko hari amakosa dufite. Nemera ko harimo amakosa dufite rwose. Ariko urumva utwo tuntu tuburamo ni nk'ibyo byose, ni kubafasha abantu nyine bakinnye umupira, batoza kubisesengura. Urumva rero ibyo bintu nyine nibyo nkubwira nyine, abantu bagenda bahindura gahoro gahoro. Ntabwo ibintu byose nyine byahita biba 100% ngo mubyuke ejo, icyumweru kimwe, umwaka umwe, ngo ibintu byahite bigera ku rwego wenda abantu bifuza. Ariko nyine gahoro gahoro, uko ibintu bigenda bihinduka, bizagenda neza tu. Nuko abantu nyine badafite kwihangana ngo banemere gutegura, ariko babyemeye bagategura, man, ibintu byahinduka nese. Ahantu hose byari bimeze nabi bigahinduka, na za Tanzania erega byari bimeze nabi mbere, ariko nyine abantu bafata igihe barategura Rayon kandi Sport bibiri na cumi birahinduka. n'umunani se ntiyanyuze kuri Yanga ijya mu matsinda n'ubundi 2018? Urumva dore Gusa ikibazo mfite. buriya Yego. Buriya n'ibi bintu biba uba uvuze byabaye kuri Polisi biryoshya umupira. Buriya kuza muri shampiyona uvuga ati iyi izagitwara, iyi ibe iya kabiri, iyi ibe iya gatatu, koko bikagenda gutyo, nta buryohe bitanga. Urabona nk'ibintu biri kuba kuri Man City mu Bwongereza. Shampiyona mu Bwongereza ubu irashyushye, abantu bose barashaka kumenya ngo byagenze gute. Na Chelsea yatangiye saison bayibarira mu myanya ya nyuma, ariko ubu ni iya kabiri, ishobora no kugitwara ntibareba nabi. Chelsea Surprise nazo ziba ari yakaniye. nziza mu mupira. Kandi Chelsea None se yatubishije ibyunzwe, nanjye nabibonye. Nk'ubu wagize ngo stade yuzuye kubera iki? Forme imazemo iminsi abantu batayikekeraga yari yatangiye abantu babona bimeze nabi. Surprise ziba sawa, ngenda bikunda kujya kuri match uvuga ati ndabizi Polisi iri butsinda, APR iki gikombe, APR izagitwara, Rayon izagitwara, nabyo hari ukuntu bibishyura Yaba biryoshye. bituma umupira utaryoha. Ariko Iyo shampiyona nanone wibuke ko ikipe imwe bazi ko ariyo mwibuke ko izagitwara, Polisi icyo dupfa nayo none Polisi izatwara shampiyona ryari, ko shampiyona ihora kuri Murera na APR, hariho Yihorera Jabo na Kalisa Rashid Chidi Benzi we yanayikinnyemo? Ega buriya ni Rero uko buriya utagira ntabwo abafana hanta, hari ibintu byinshi buriya nyine buriya ntabwo kuvuga ngo biyigonga abakinnyi ngo ibyo biba bihagije gusa. Ntabwo abakinnyi ikipe ntabwo buriya ntabwo bihagije. yubakwa no kuvuga ngo abakinnyi gusa, wapi wapi kabisa. Bisaba ngo aribo Ukeneye n'ukundi n'abandi kuntu nyine bantu benshi. Abantu bayijya inyuma, bayifasha, bamenyereye ibyo bintu, bashaka icyo gikombe, wenda bafite ukuntu bateguye ibintu byabo. Ntabwo ngo kuba waguze abakinnyi wahita utwara shampiyona, biragoye, biragoye. Cyokora ntababeshye, ngewe kuri icyo kintu nicyo natinzeho. Uzi ko Rayon Sport murimo mubona iri kuburiya, namenye Patrick yarayifite na Fidele, ariko bagakubitwa bakanganya. Uzi ko njye maze kubona ko umupira w'u Mbese Rwanda ushobora kuba utwarwa n'abayobozi cyane kurusha uko utwarwa n'abakinnyi ku giti cyabo, Jabo. Nese ari Oya, ino Rayon ikintu yonyine bita twari turimo niyo ikomeye, anta? Rayon Sport yanyu niyo yari ikomeye, Rayon Sport None yanyu niyo yari cyane. ikomeye. Rero ntago abakinnyi wavuga ngo abakinnyi baza ngo babakine ngo baba gutyo gusa ngo babatwaye igikombe. Amaboko abari inyuma, ubushobozi babashyiramo, uko babafata, nabyo ari ibintu by'ingenzi cyane. Umupira usaba ibintu byinshi, bisaba ibintu byinshi cyane. Ibintu byinshi. Gutegurwa mu mutwe, ukumva ko nyine ugomba gutsinda. Uzi ko nka Rayon match imaze iminsi ikina, ijya muri match ubona ko igomba gutsinda, n'abakinnyi ubona ko biba rwose. Bibarimo Ibintu bibarimo byose ubona kabisa. biri kwikora neza. None ubwo ni haba harimo ukuboko k'ubuyobozi cyane kurusha ikindi kintu kugira ngo ubone résultat mu Rwanda, kuko tugikomojaho kubera Polisi. Buriya Polisi nagize amahirwe yo kuyiba hafi, ariko Polisi ni abantu bafite abayobozi. Polisi iratsindwa bakaza bakababwira ngo mwagerageje, bakabakomera amashyi. Jabo, ibaze gukomera Yaniyeri amashyi ngo wagerageje, kandi Yaniyeri ahembwa 2000 by'idolari cyangwa 3000. Ba Bedire bo, niba hari ikipe ifite squad iremereye, Jabo, wowe utari mu Rwanda, ni Polisi. Polisi uvuga abakinnyi baje, ukikanga nubwo ujya kubona ukabona Amagaju atsinze Polisi igitego kimwe régional, ntabwo ari mu ntara, régional, igitego kimwe, ukibaza ni iki cyabaye. Polisi ihembera ku gihe. Oya. Baba muri Hilton, bahabwa ibintu byose. Kumenya Anta, biragoye buriya utari muri résultat mu Rwanda ishobora kuba uruhande runini rw'abayobozi. Eh? Biragoye Oya, utari muri ntabwo ari ekipe, mu ntabwo wapfa Rwanda kumenya gusa. ikintu izira, man. Kandi ibyo Eh, bintu kubera iki? ntabwo biri mu Rwanda gusa. Nyamara Abayobozi polisi ba turakizi. Urimo nibwo wabimenye. Ah? Nyamara polisi turakizi ikizira, nta banyamujyi igira jabo. Iriya kipe ntabwo yatwara igikombe, iriya kipe ntabwo igira abantu Oya, b'abanyamujyi. Ishobora kubaka ibintu byayo Ikajya abantu bashobora itwara. kuyifasha igatwara igikombe. Ko shampiyona mu Rwanda ishobora kuba igoye kurusha Bagira uruhare runini mu gutsinda kwa ekipe. Ko shampiyona yo mu Rwanda ishobora kuba igoye kurusha Premier League jabo, njye impamvu mbivuga ni iyi: ni uko Pep Guardiola aza muri Man City akazana amafaranga.